Reka rero mbere yuko tubumbura ijambo ry'Imana mu minota mike bimunsi turakoresha iminota mikeya, reka duhombeka amaso yacu maze dusenge. Mana yacu nyirubushoboze n'ububasha, nyakubahwa kandi nyaguhora ku ngoma, wowe utuye ahirengeye mu bwami bwo mu ijuru ahategerwa n'inkozi z'ibibi, abana bawe turagushimye kuko waturemye ubishaka ukaducunguza amaraso yawe. Turagushimye kuko waturindiye umutekano mu bizazane no mu mpamvu zagomba kuduhitana. Tugushimye kuko kuba tukiriho ari ikimenyetso cy'uburinzi bwawe bukomeye, ni ikimenyetso cy'umugambi mwiza udufiteho. Turagusabye ngo uturinde kuramira mu byaha, ahubwo dushoboze gutera intambwe tuva mu cyaha tujya mu gukiranuka, kugira ngo umunsi urizina uzaduhe kuzakubona no kuzagusanganira. Tugushimiye ibihe byiza waduhaye buri mu gitondo na nimugoroba, ibyumweru bigiye kuba bibiri. Turagusabye ngo uturinde ko hari uwataha nk'uko yaje, ngo iyi minsi mubere imfabusa. Kwigomwa kwa buri wese akaza, uzabimuhera ingororano yo kugusobanukirwa neza no kumenya inzira zawe ngo zigenderemo. Ubwo uzahatereka intebe ku bicu guhamagara bakwizeye, uzaduhe kuzagusanganira. Dusabiye umugisha abashyitsi baje, dusabiye umugisha abizera baje. Twese uduhe impano yatuma tuzaba mu bwami bwawe, kuko ugiye kwimika ingoma itazahanguka. Uzaduhe kuzaba abakandida muri ubwo bwami, tubisabye mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Ejo bundi twaganiriye Byahishuwe 17, isomo rifite umutwe uvuga ibya maraya ukomeye uhetswe n'inyamaswa. Twagerageje kureba uwo mugore udasanzwe wanditse muri Bibiliya, twamugereranyije n'uwanditse mu Byahishuwe 12, iby'umugore mwiza wambaye izuba ukwezi kuri munsi birenge, wambaye ikamba ry'inyenyeri 12 kandi ufite Satani umwanga. Mu Byahishuwe 12 hari umugore mwiza wambaye izuba ukwezi kuri munsi birenge bye, kandi aratwite aragiye kubyara, ndetse nta nubwo agiye kubyara gusa, ahubwo yabyaye umwana w'umuhungu, kandi uwo mwana ni uzaragiza amahanga inkoni y'icyuma. Twabonye yuko ikiyoka aricyo Satani cyari kiri imbere y'uwo mugore ngo kirye umwana yaragiye kubyara, ariko igihe yaramaze kubyara uwo mwana yarasahuwe ajyanwa ku Mana. Ariko icyo kiyoka gihita gihiga umugore wabyaye uwo mwana, kibonye uwo mugore agicitse gicira amazi ameze nk'uruzi ngatembana uwo mugore. Ayo mazi Imana yasamura ubutaka bumira urwo ruzi, ariko kibonye kitamushyikiriye ngo kiragenda ngo gihiga bo mu rubyaro rwe. Basigaye bitondera amategeko yose y'Imana kandi bafite guhamya kwande. Bibiliya iyivuze umugore ibivuze itorero. Niyo mpamvu mu Befeso aravuga ngo bagabo mukunda abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akagenza gute, akaryitangira ngo aryishyire ritunganye ridafite ikizinga ridafite umunkanyari, azaryejesha amazi n'ijambo rye ngo aritunganye. Ndagira mbamenyeshe yuko rero Yesu Kristo ni umugabo nk'abandi bose, nicyo gituma yatanze inkwano, yasize mu isi umwenda umugeni azagenda mu bukwe yambaye, kandi yagiye no gutegura inzu azacyuramo umugeni. Itorero naryo ni umugeni nk'abandi bose, kuko twabonye yuko ryambaye gukiranuka kwa Yesu Kristo, riratwite rirenda kubyara, kandi koko rirabyara iteka ryose, rihora ribyaza abantu ubutumwa bwiza. Twabonye rero yuko ikiyoka cyangwa ririya torero cyane cyangwa uriya mugore cyane, niyo mpamvu gihagaze imbere ye ngo kirye umwana we. Twabisomye mu Byahishuwe 12, ikimenyetso gikomeye kiboneka mu ijuru, mbona umugore wambaye izuba ukwezi kwari munsi y'ibirenge bye. Ku mutwe yari yambaye ikamba ry'inyenyeri 12 kandi yari atwite, nuko atakishwa no kubabara ababazwa n'ibise. Uyu mugore avuga itorero. Ibyahishuwe 12:3, mu ijuru aboneka ikindi kimenyetso, mbona icyoka kinini gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10, no ku mitwe yacyo cyari gifite ibisingo 7. Umurizo wacyo ukurura 1/3 cy'inyenyeri zo mu ijuru uzijugunya mu isi. Icyo cyoka gihagarara imbere y'uwo mugore waramukwaga, kugira ngo namara kubyara gihere ko kirye umwana we kimutsotsobe. Icyoka ninde? Ni Satani. Satani yanga uyu mugore iri torero cyane, kugeza ubwo Satani yarahagaze imbere y'uyu mugore ngo nabyara arye umwana we maze amutsotsobe.
Murongo wa gatanu. Abyara umwana w'umuhungu uzaragiza amahanga inkoni y'icyuma, umwana we arasahurwa ajyanwa ku mana no ku ntebe yayo. Umugore ahungira mu butayu ahafite ahantu yiteguriwe n'Imana kugira ngo bamugaburireho yo kumara iminsi 2,630. Byose twarabirebye. Ariko 13 nuko cyakiyoka kibonye yuko kijugunwe mwisi gihiga wa mugore wabyaye umuhungu. Umugore ahabwa amababa nk'ay'ikizu kinini kugira ngo ahungire mu butayu ahantu ye ahagaburirwa igihe n'ibihe n'igice cy'igihe arindwa icyo kiyoka. Icyo kiyoka gicira amazi ameze nk'uruzi inyuma y'uwo mugore kugira ngo amutembane. Ariko isira mutabara yasama akanwa kayo imira uruzi cya kiyoka cyaciriye. 17 icyo kiyoka kirakarira wa mugore cyane kiragenda ngo kirwanyaho mu rubyaro rwe. Basigaye bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwande nababwitorero rimwe ku isi Satani yanga kandi akaryangira. Nanone ikintu kimwe nuko ryitondera amategeko y'Imana. Iri torero rero Satani ararirwanya akora uko ashoboye kose, ariko Imana ishimwe nkuko ryasamishije ubutaka bukamira uruzi, nkuko yatabaye umwana uyu mugore yabyaye, nanone azatabara itorero rye nubwo Satani aryanga. Ariko nababwiye undi mugore nanone Satani atagira icyapfa nawe. Byasho 17 haza umwe muri ba mamarayika 7 bari bafite za nzabyandwi, arambwira ati ngwino nkwereke iteka maraya ukomeye azacirwaho. Uyu mugore we yitwa Maraya, ariko nawe ashushanya itorero nkuko uriya mugore mu Byahishuwe avuga itorero, no mu Byahishuwe 17 nawe avuga itorero, ariko ni Mara. Ni umugore ufite umugabo ariko akamuharika abandi bagabo, afite amategeko amwe y'umugabo akagira n'andi y'undi mugabo. Umva uyu mugore rero ibimuranga, ni wabami wo mwisi basambana nawe, niwe Maraya. Abari mwisi bagasinda inzoga arizo busambanyi bwe. Nababwiye icyo bita itorero ryaguye ry'i Roma, yuko ryasindishije ababa mwisi bose kugeza ubwo kubigisha nubwo babereka ukuri batakubona bitewe n'imyaka bamaze banywa inzoga. Iyo bibiri ivuga inzoga ibivuga inyigisho, inyigisho zirasindisha nk'inzoga zindi zose. Kandi iyo bavuze ubusambanyi bivuga kuvanga, guharika. Anjyana mu butayu ndi mu mwuka mbona umugore wicaye ku nyamaswa itukura yuzuye amazina yo gutuka Imana. Nababwiye ikitwa gutukira Imana mu mazina. Amazina yo gutuka Imana ni ba papa, ni ba monsenyeri, ni ba sacerdote, ibyo byose ni amazina yo gutuka Imana. Uwo mugore yari yambaye umwenda w'umuhengeri n'umuhemba, yararimbishijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi n'imaragarita. Mu ntoki ze yari afite igikombe cy'izahabu cyuzuye ibizira n'imyanda y'ubusambanyi bwe. Mu ruhanga rwe yari afite izina ry'amayoberane ryanditswemo ngo Babuloni ikomeye, nyina w'abamaraya bose kandi nyina byo mu isi byose. Nuko mbona ko uwo mugore asinze amaraso y'abera, kandi mubonye ndatangara cyane. Uyu mugore rero nabwiye ko nashushanya itorero ryataye umurongo w'Imana, itorero rifite ukuri kw'Imana igice ariko rikagira n'ibinyoma bya Satani ikindi gice, ari nabyo birihindura Maraya. Icyo rero twabonye ku murongo wa 5 iki gice cya 17 nuko gore mu ruhanga rwe afite izina ry'amayoberane. Ntabwo abantu benshi bashobora kureba mu ruhanga ngo baribone, ariko nubwo bataribona ryanditsemo, handitsemo izina rivuga ngo iki? Babuloni ikomeye, nyina w'abamaraya bose, kandi nyina w'ibizira byo mwisi byo. Twakibonye ejo bundi cyo kigisho. Ejo twarebye igice cya 18, irimbuka rya Babuloni. Iyo tuvuze kurimbuka kwa Babuloni, wibuka umurongo wa 5 w'igice cya 17 uvuga ngo mu ruhanga rwe afite izina ry'amayoberane, uwo mugore ryanditswemo ngo Babuloni ikomeye. Nababwiye yuko Babuloni ivuga itorero ryaguye, kandi ntabwo Imana izihanisha Babuloni, ahubwo iki Imana izakora ni iki? Izahamagarira ubwoko bwayo kugenza gute? Umva itangazo rero ryihutirwa. Byasho 18, hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, isi murikirwa n'ubwiza bwe. Arangura ijwi rirenga ati iraguye, iraguye Babuloni ikomeye, mu ruhanga rwe afite izina ry'amayoberane ryanditsemo ngo Babuloni ikomeye. Iraguye, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, harindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa, kuko amahanga yose yanyoye inzoga ari zo ruba ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu, kandi abami bo mu isi bagasambana nawo, abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwawo no kudamarara. Murongo wa 4, numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti bwoko bwanjye nimusohokemo.
muri Babuloni. Ejo nababwiye yuko nkuko Sodomu na Gomora bigiye kurimbuka, ngimana haguye amagari bwoko bwayo gusohoka muri Sodomu na Gomora, kuko ibyaha bya Sodomu na Gomora byari bimaze gukabya cyane. Imana yari yarahaye amahirwe Sodomu na Gomora, yari yarahaye igihe gihagije, yari yarohereje umugaragu wayo Loti, ariko byagaragaraga yuko Sodomu na Gomora byanze kugenza gute kwihana. Imana rero ntabwo yari ikiri ku murongo wo kwihanisha Sodomu na Gomora, ahubwo yari igeze ku murongo wo guhamagarira ubwoko bwayo bukiri muri Sodomu na Gomora gusohoka. Na mbere yuko Babuloni irimbuka, Imana izahamagarira ubwoko bwayo gusohokamo. Iri tangazo ravuga ngo, numvira indi jwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye nimusohokemo, kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byago byawo, kuko ibyaha byawo byarundanijwe bikagera mu ijuru, kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo. Uwo mudugudu, iryo torero ry'igihangange, Imana yibutse gukiranirwa kwawo kandi igiye kurimbura iryo torero. Nabasomye mu Byahishuwe igice cya 14 umurongo wa 8, haranditse ngo 14:8, marayika wundi wa kabiri akurikira ati, iraguye Babuloni ikomeye, wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga, ari ryo ruba ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu. Mbere yuko Babuloni irimbuka, Imana izatanga itangazo rivuga ngo, bwoko bwanjye ni usohokemo. Ejo nicyo gice twize cya 18, itangazo ry'ikubagaho rimeze nk'iryo Loti yabwiwe ati, ntureba inyuma, ntuzarire, utararangiza iki kibaya, utarahungira ku musozi, nyamuna hunga utagenza ute. Iri tangazo ni naryo ryanditse mu Byahishuwe rivuga ngo, bwoko bwanjye ni musohoke. Ariko uyu mugoroba tugiye kurebera hamwe gatoya igice cya 19 gifite umutwe uvuga ngo, mu ijuru bishimira kurimbuka kwa Babuloni. Reka mvuge akantu gato. Igice cya 17 haranditse ngo, mu ruhanga afite izina ry'amayoberane ryanditsemo ngo, Babuloni kome. Igice cya 18 haranditse ngo, irimbuka rya Babuloni, bwoko bwanjye ni mugenze bute. Igice cya 19 yavuga ngo, mu ijuru bishimira kurimbuka kwande. Ubundi ndagira mbabwire yuko mu ijuru batajya bishimira yuko umunyabyaha arimbuka, ariko mu ijuru bose bazavuza impundu bati, Imana ishimwe. Babuloni wa mugore witwa Maraya, ndagira ngo mbumvishe yuko uyu mugore na Babuloni bafite aho bahuriye, dusomye mu gice cya 19 umurongo wa mbere. Hanyuma y'ibyo numva mu ijuru ijwi rirenga risa n'iry'abantu benshi bavuga bati, aleluya, agakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu, kuko amateka ya yari ay'ukuri no gukiranuka, yaciriyeho iteka Maraya ukomeye. Ntibavuga ngo mu ijuru bishimira kurimbuka kwa Babuloni, ariko baravuga ngo yaciriyeho iteka Maraya ugenze ute. Maraya niwe Babuloni, kuko mu ruhanga rwe handitse izina rivuga ngo Babuloni ikomeye. Maraya bivuga itorero ryaguye, nkuko umugore bivuga itorero rizima. Nabwiye ko itorero rivugwa hariya ni itorero rya Kiliziya Gatolika, ariko ngo niwe nyina w'abamaraya bose, ni amatorero yandi agendera mu kimenyetso cya Kiliziya Gatolika aricyo cyumweru, niyo bayitwa abana ba Maraya, kuko kuko amateka ya yari ay'ukuri 19:2, kuko amateka yari ay'ukuri no gukiranuka, yaciriyeho iteka Maraya ukomeye, wononeshaga abari mu isi ubusambanyi bwe, kandi muhoreye amaraso y'imbata zayo, barongera bati, aleluya, umwotsi uhora ucumba iteka ryose. Mu ijuru bazanezezwa n'uko Babuloni irimbutse, bazanezezwa n'uko Maraya wononeshaga abari mu isi ubusambanyi bwe arimbutse, bazanezezwa n'uko uriya mu Shiki wacu uvuye hano atwibukije icyigisho twize mu minsi ishize, mbabwira abagore batatu badasanzwe bose bakoresheje abami ibintu by'amahano. Umugore wa mbere yitwa Yezebeli, umugore wa kabiri yitwa Herodia, umugore wa gatatu yanditse mu Byahishuwe 17 ni w'abami bo mu isi basambana nawe, abari mu isi bose bagasinda inzoga arizo busambanyi bwe. Abatabyumva muzabyumva mu mavuna ataha, nta kundi byagenda. Buri shuri ryose hagira ibintu biriranga, hari abantu bumva mwarimu yigisha, hari abazasobanuza abandi, hari n'abisomo rizasigarana bagasibira. Ntabwo riri shuri riryo ryakora gashyanga abantu bose bumva ibintu. Ariko ndagira ngo wumve ko iki ibi bicu ko ari bitatu birakurikirana kandi bivuga ikintu kimwe. Byasho 17
umugore witwa Maraya ufite izina ryanditse mu ruhanga ngo Babuloni ikomeye, nyina wa Maraya kandi nyina w'ibizira. Igice cya 18 aho Imana ibwira ubwoko bwayo gusohoka muri Babuloni, n'igice cya 19 aho mu ijuru bishimira kurimbuka kwa Babuloni, aho bavuga bati Imana ishimwe wa mugore witwa Maraya, wa wundi wanditse mu Byahishuwe 17 witwa Maraya, wa wundi wari wicaye ku nyamaswa itukura, wa wundi wari ufite igikombe cyuzuye ibizira mu ruha mu ntoki ze, wa wundi wari ufite izina ry'amayoberane ryanditsemo ngo Babuloni. Bazavuga bati Imana ishimwe, haleluya, Maraya wononeshaga bari mwisi ararimbutse. Urumva iko isomo rivuga. Hanyuma y'ibyo numva mu ijuru ijwi rirenga risa n'iry'abantu benshi bavuga bati haleluya, gakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu, kuko amateka yayo yarayo ukuri no gukiranuka, yaciriyeho iteka Maraya ukomeye wononeshaga bari mwisi ubusambanyi. Igice cya 19 cy'Ibyahishuwe kivuga amaherezo y'aba bagore babiri. Umugore wanditse mu Byahishuwe 12 hamwe havuga umugore muzima wambaye izuba, ubundi izuba bivuga gukiranuka kwa Yesu. Hahandi havuga umugore muzima uhagaze ku kwezi cyangwa ukwezi kuri munsi y'ibirenge bye. Ngo kuba ukwezi kuri munsi y'ibirenge bye bivuga iki? Bivuga yuko ahashinga ikirenge naho ukwezi kumurika, kuko ijambo ry'Imana avuga ngo ijambo ryawe nitabaza ry'ibirenge. Ijambo ry'Imana riryo rimwereka ashinga ikirenge uriya mugore, niryo rimwereka ashinga ikindi. Niyo mpamvu munsi y'ibirenge bye hari ukwezi kugenda kumurikira intambwe z'ibirenge bye. Ijambo ry'Imana niryo yishingikirizaho, niryo rimuyobora mu rugendo rwe, kandi niryo rimwereka ashinga ikirenge. Muri icyo gice rero cya 12 hari uwo mugore muzima, kandi uwo mugore Yesu yamusigiye umwenda wo kwambara. Niyo mpamvu yambaye gukiranuka kwa Yesu. Yesu yamugiye kumutegurira amazu ahazacyura umugeni. Niyo mpamvu mu Byahishuwe gice cya 19 hari amaherezo y'uriya mugore wanditse mu Byahishuwe 12 witwa umugore muzima. Ariko nanone mu Byahishuwe 19 hari amaherezo ya wa mugore wanditse mu Byahishuwe 17 witwa Maraya. Amaherezo ya Maraya wanditse mu Byahishuwe 17 mu gice cya 19 amaherezo ya Maraya naya ahe? Bibiliya iravuga ngo mbangira ngo nubumva gacyahari yumve 17 umurongo wa 3 ajyana mu butayu ndi mu mwuka mbona umugore wicaye ku nyamaswa itukura yuzuye amazina yo gutuka Imana ifite imitwe 7 n'amahembe 10. Uwo mugore yari yambaye umwenda w'ubuhemba, uwo niwe witwa Maraya. Niyo mpamvu kuri titira avuga ibya Maraya ukomeretswe n'inyamaswa. Reka mwumve amaherezo ya Maraya mu Byahishuwe 17:9. Hanyuma y'ibyo numve mu ijuru ijwi rirenga risa n'iry'abantu benshi rivuga riti haleluya, agakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu, kuko amateka yarayo ukuri no gukiranuka, yaciriyeho iteka Maraya ukomeye. Uriya wanditse mu Byahishuwe 17. None se umugore wanditse mu Byahishuwe 12 we amaherezo ye ni ayahe? Reka mbanze mu basomere Byahishuwe 12 haranditse ngo mu ijuru haboneka ikindi ikimenyetso gikomeye kiboneka mu ijuru. Mbona umugore wambaye izuba ukwezi kwari munsi y'ibirenge bye, ku mutwe yari yambaye ikamba ry'inyenyeri 12 kandi yari atwite, nuko atakishwa no kuramukwa ababazwa n'ibise. Uyu mugore amaherezo ye ni ayahe? Ibyahishuwe 17 nawe amaherezo ye niyo yanditse ku murongo wa 6. Byahishuwe 17 murongo wa 6 haranditse ngo numva ijwi risa n'iry'abantu benshi, n'irisa n'iry'amazi asuma, n'irisa n'iryo guhinda kw'inkuba gukomeye kwinshi, rivuga riti haleluya, kuko umwami Imana yacu ishobora byose iri ku ngoma. Tunezerwe, twishime, tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Ndagira mbabwire yuko igice cya 19 kivuga ibintu bibiri. Kivuga amaherezo ya Maraya wanditse mu Byahishuwe 17, kikavuga n'amaherezo y'umugore muzima wanditse mu Byahishuwe gice cya 12. Amaherezo y'umugore muzima wanditse mu Byahishuwe gice cya 12, ubukwe burasohoye, umugeni ariteguye, kandi umukwe nawe araje. Umugeni ahawe kwambara imyenda y'igitare myiza itanduye, niyo mirimo yo gukiranuka yabera. Umva amaherezo y'umugore wanditse mu Byahishuwe 12, wa wundi wambaye izuba, wa wundi uri mutakishwa n'ibise, wa wundi satani ari mahiga ngo amwice, wa wundi ari mahiga urubyaro rwasigaye rwitondera amategeko. Amaherezo y'uwo mugore ni ayahe? Yanditse mu Byahishuwe gice cya 19 umurongo wa 6. Numva ijwi risa n'iry'abantu benshi, n'irisa n'iry'amazi menshi asuma, n'irisa n'iryo guhinda kw'inkuba gukomeye kwinshi, rivuga riti haleluya, kuko umwami Imana. Iri jambo rivuga ngo haleluya rivuga inshuro ebyiri, rivuga hagiye kuvugwa amaherezo ya wa mugore witwa Maraya, rikanavugwa hagiye kuvugwa amaherezo ya wa mugore muzima. Sibyo?
ibyamara bijye kuvuga aravuze bati haleluya imana ishimwe maraya wononeshaga bari mwisi umusambanyi aciriwe uwiteka nanone umugeni agiye gukora ubukwe wanditse mu byesha 14 uvuze ngo haleluya kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni wakabageje ate yiteguye numva ijwi risa n'iry'abantu benshi n'isa n'iry'amajwi menshi asuma n'iryo guhinda kw'inkuba gukomeye kwinshi rivuga riti aleluya kuko umwami imana yacu ishobora byose iri ku ngoma tunezerwe tuyishime tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni wakaba yiteguye kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye uwo mwenda w'igitare mwiza niwo mirimo yo gukiranuka yabera arambwira ati andi kuti hahirwa batorewe ubukwe bw'umwana w'intama kandi ati ayo magambo nayo kuri kw'Imana barahirwa hahirwa abantu batorewe ubukwe bw'umwana w'intama mu buri mata y'igice cya 12 cy'22 muzasoma isomo rivuga rifite umutwuva ngo umwambaro w'ubukwe bw'umwana w'umwami muri uwo mugani w'umwambaro w'ubukwe bw'umwana w'umwami abantu bararikoga ngo baze mu bukwe bw'umwana w'umwami maze baze mu bukwe bavaga iwabo bazanye amatara yaka ariko iyo bageragaho ubukwe bubera bahasangaga umuntu uri bubaha umwenda binjirana mu bukwe ndagira mbibutse yuko ubukwe bwa kera muri Palestina nta muntu wabujyagamo yambaye umwenda yazanye umuntu yatumiraga abantu bangana n'ubushobozi bwe kuko nu umuntu yishingiraga baje mu bukwe kugeza no ku mwenda bajyana mu bukwe mwari muzi yuko Yesu agiye kuva mu isi mu bintu birindwi yasize mu isi yahasize n'ikanzu ye yahasize ikanzu muri Yohana 19 ngo nuko bafindira ikanzu ye bashaka kuyitanyaguza abasirikare ngo bayigabane ariko bati ntago igomba gutanyagurwa iyi kanzu kwanza nta nubwo igira umubariro ntabwo ukuboko gufataniye n'urutugu ahari ntabwo hangahari ahubwo ngo ari boshwe yose uhereje urukageza hasi iyo kanzu bati ntabwo turi buyitanyagura ahubwo turayifindira turebe uyitsindira iyo kanzu niyo Yesu yasize kugira ngo umugeni azajye mu bukwe ayambaye ndagira mbabwire yuko umwana w'umwami yagiye gushaka umugeni aramubwira ati nubwo nkubonye ngarutse sinazakumenya ariko nzi kanzu yanjye iyi kanzu nambaye imyaka 31 ninsangu yambaye nzakujyana ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza utanduye iyo kanzu ivugwa ibintu bitatu mu byahishuwe gatatu haranditse ngo mu nama zigirwa itoro ryirawo dokeravuga ngo ungureho umwenda we kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagenza gute niko mu byashu igice cya gatatu murongo wa 18 havuga ungure umwenda wera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara kandi muzi yuko umuntu bita Adamu igihe yaramaze gukora icyaha ngo yagiye kubona abona yambaye ubusa maze ngo yiremere ibicocero ariko Imana imushakira umwenda ni nawo mwenda abantu bazatahana ubukwe twebwe nta n'umwe Yesu azi ahubwo azi umwenda we aha ukwembara umwenda w'igitare mwi utanduye iryo somo rivuga ngo ungure umwenda wera iyo tumaze kubona uwo mwenda uhitigarana amategeko abiri itegeko rya mbere ravuga ngo hahirwa umuntu urinda imyenda ye kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakabona isoni z'ubwambure ubwo ni uwawubonye kuko abantu burya bambara imyenda yabo bishakiye Adamu se ntimuzi yuko amaze kubura umwenda yadozuwe nubundi abantu baba bafite imyenda yabo ngo abagore barindwi bazajya ku mugabo umwe bati tuziyambika nta myenda yawe dukeneye icyo dushaka ntidushaka umuntu utwita umupfakazi uduhe kwitirirwa izina ryawe gusa udukize urubwa ubundi bintu umugabo agomba kumarira umugore ari nabyo Kristo yamariye itorero kuko Kristo ni umugabo nk'abandi bose yasize ijambo ry'Imana ridutunga nk'ibyo kurya yasize gukiranuka kwe tugomba kwambara nk'umwenda ariko muri Yesaya igice cya 4 haranditse ngo abagore barindwi bazajya ku mugabo umwe bamubwire bati tuzitungirwa n'ibyo kurya byacu kandi tuzajya twiyambika ubwacu gusa wowe uduhe kwitirirwa izina ryawe nicyo cyonyine tugenza gute tugukeneyeho iri somo ravuga ngo ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza utanduye sibyo uwo mwenda w'igitare niyo mpamvu isomo rivuga ngo hahirwa abameseri ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi bemere kunyura mu marembo y'ururembo binjire mu murwa ariko riranavuga ngo hahirwa umuntu uba masa akarinda imyenda ye
kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakabona isoni z'ubwambure bwe. Muzasoma yuko babakobwa bamaze kwinjira mu nzu yo gutegereza umukwe muri Mateyo 22 bahawe itegeko kuvuga ngo muhore mukenyeye imyenda ya ubundi umwenda ufite amategeko awugenga. Ni umwenda utemerewe gukurwamo, nujya guhinga ugomba kujyana, nujya gutema ibitoki uzawujyane, ariko ufite itegeko ntuzawanduze. Sibyo? Nuwanduza ushobora guhabwa amahirwe yo kumesa rimwe, ariko umwenda umeswa buri munsi ucika vuba. Bene data, mwari muzi kubuka bw'umwana w'intama bugiye gusohora, bugiye gusohora. Ni nkuko ijye ubukwe bw'umwana w'intama rero buzaba burimo busohora kuri wa mugore wanditse mu byahisho 12 hazaba harimo hasohora n'ubukwe bw'ibisiga. Imana ngo izakoranya ibisiga byose byo mu kirere iti ni muze mbaho umunsi mukuru w'abantu bananiranye. Hari ibirori bizabera igihe kimwe, bimwe bizaba biri kubera mu ijuru, ibindi biri kubera mu isi, ariko biri kubera igihe kimwe. Soma mu byahisho 19 igihe hazaba hari kuba ubukwe bw'umwana w'intama ku murongo wa 6 kugeza wa 9 ngiye kukubwira ubundi bukwe buzaba burimo buba rero bwanditse ku murongo wa 17. Mbona marayika hagaze kuzuba arangurijwe abwira ibisiga byo mubire byo byose bigurukira mu kirere ati nimuze muteranire kurya ibyo kurya byinshi Imana ibagaburiye. Murye ntumbi z'abami n'iz'abatware b'ingabo n'iz'abubushobozi n'iz'abamafarashi n'iz'abahekwa nayo n'iz'abantu bose ab'umudendezo n'abimbata aboroheje n'abakomeye. Mu ijuru hazabera ibirori no mu isi harimo habiki. Mu ijuru Yesu azaba yakenyeye arimo ahereza abantu ku meza. Hari ibintu Yesu azakora nitujya mu ijuru, ni uzakingura urugi kandi azahita akenyera maze aduhereze. Ariko mu gihe mu ijuru abantu bazaba barimo barya banywa banezerewe, no mu isi ngo ibisiga bizaba biri gukora umunsi mukuru. Imana izabwira iti nimuze mbahe intumbi z'abami, abategetsi, abo bushobozi, abagaba b'ingabo. Umugore muzima iherezo rye rikwa ku murongo wa 6 igice cya 19 kugeza wa 19 ahavuga ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana busohoye. Irya kabiri rivugwa mu gice cya ku murongo wa 1 kugeza iherezo rya Maraya, uburyo mwijuru bazishimira ko arimbutse, uburyo mwijuru bazishimira ko nta muntu azongera kuyobya, uburyo mwijuru bazishimira yuko ibya Babuloni birangiye. Yusomye mu byasho 16 Ibyasho 16 murongo wa 17. Mareka wa 7 asukurwa byarwe mu kirere. Ijwi rivugira mu rusengero kuri ya ntebe riti birarangiye. Habaho imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba. Habaho n'igishyitsi cyinshi. Igishyitsi gikomeye gityo ntikigeze kiba uhereye abantu babereyeho muri iyi si. Wa mudugudu ukomeye ugabanywamo gatatu. Imidugudu y'abanyamahanga iragwa. Babuloni ikomeye yibukwa imbere y'Imana ngo ihabwe agacuma k'inzoga, ariyo nkazi y'umujinya wayo. Babuloni abantu yanyosheje inzoga ntiwababara, abami yasambanyije ntiwababara. Nababwiye yuko umuntu bita Yezebeli, umuntu bita Habu yabaga yicaye ku ntebe ari baringa igihugu kiyoborwa na Yezebeli, umugore w'igishegabo. Ndagira ngo mbabwire yuko imbere ya Habu Eliya yavugaga iryo ashaka, ariko imbere ya Yezebeli Eliya ahindaga umushyitsi. Yezebeli yajyaga yandika inzandiko mu izina rya Habu akaziteraho kashi zikazengeruka mu gihugu hose bazi yuko ari Habu wazanditse arengana. Mwari muzi yuko Yezebeli ari wari uyoboye igihugu, indirect niwe wayoboraga igihugu. Uzabaza uti Yezebeli yageze muri Isirayeli ate? Yaje ashukashuka Habu, yari umwana w'umwami w'Abasidoni, ariko akoresha Ahabu ikosa kugeza ubwo asoza isomo rimeze nk'aha muharika, maze Yezebeli ageze mu Isiraheli. Bene data, ikitwa ikigirwamana cyose igicaniro cy'Imana aragisenya, aho cyari cyubatse azamura icya Bayali, abahanuzi b'Uwiteka bose arabica, abasigaye baratorongera barahunga, kugeza ubwo Eliya yarebaga mu gihugu akabona nta muhanuzi w'Uwiteka ugenje ute. Kuva kwa Habu kugera mu nzu y'umuturage basengaga Bali kubera umuntu bita Yezebeli. Mbese Yezebeli yashushanyaga iki? Muzasoma uwo bita Herodiya.
umugore w'igishegabo umugore washatse na umwami kandi umugore we yaboraga igihugu ndire gitoma abatabizi bari bazi ko Herode ari uyobora ariko hayoboraga Yezebeli Herodia Herodia imbere y'uwo bita Herode Yohana yavugaga iryo ashaka ndetse muzi ko yigeze amubwira ati uzarimbuka kubwo umugore wa Filipo ariko imbere ya Herodia uwo bita Yohana yahindaga umushyitsi amavaga komangana umugore wa gatatu uzayobora isi endiregitoma yanditse mu byashu igice cya 17 uwabami bose bo mwisi basambana nabo nubona karengane ka kugezeho utazitwara ubuyobozi bw'igihugu cyawe burarengana nta nicyo mupfa umugore udasanzwe uyobora isi ubu hari itorero riyoboye isi bibiri ivuze umugore bivuze itorero bene data uwo mugore ngaza ejo nabasomeye somo ryanditse muri Daniel igice cya 11 umurongo wa 40 murabyibuka ngo mu minsi y'imperuka umwami kusa azamutera umwami kasikaza azamutera ameze nka serwakira azanya amagare n'amafarashi maze ibihugu byose abisandaremo nk'umwuzuri kandi n'igihugu cya Egiputa ntikizamurokoka jo twarabirebye abamoni abamowabu n'imfura zabo nabo bazamushagara abanyaribiya ayo byo bigu byose narabisomye kandi narabibasobanuriye ngo ariko inkuzi turutse burasirazuba zizamuhagarika iki aveyo arakaye abamba mahema hagati y'inyanja n'igihugu gifite ubwiza ariko azabageze ku munsi wa nyuma kandi nta uzamuvuna cyo somo zongera uryige neza rirakomeye none rero bene data bashiki banje byerekiranye n'ubuhanuzi muzashaka umwanya mu byige kuko ubuhanuzi ni ikindi kintu abantu barakitiranya abantu buzabasohoreraho batazi kari bwa bundi bwasohoye ariko uzasoma igitabo kitwa intambara ikomeye usoma igihigisho kivuga ngo gutabarwa kwabera nibwo uzabona ibintu bigiye kuzabaho mu minsi iri imbere ahisi giye kuzagabanywamo imigabane ibiri abantu bamwe bazabahagaza imbere y'umugore inyuma y'umugore muzima bagiye gukorana ubukwe na Kristo abandi bazabahagaza imbere inyuma ya maraya nabo mu ijuru bagiye kwishimira kurimbuka imana igiye gufata impumbi zabikazigaburira ibisiga byo mu ijuru mu giye mu ijuru hazaba ari ukwe bw'umwana w'intama mu isi hazaba hari ubukwe bw'ibisiga burimo burya impumbi z'abami izi bikoma ngoma niza abantu bose imana bananiwe kumvira inzira zayo no kugendera mu mategeko yayo niko bizagenda wenda biragoye kubyumvikanisha bitarasohora ariko abanyarwanda baravuga ngo gatinze kazaza n'amenyo ya ruguru ngaho ni mu bitega maso n'ubundi kigaragaza ko umuntu avuga ukuri nuko ibintu bivuga bitarasohora bikazasohora nk'uko byavuzwe mu minsi iri imbere hagiye kuzaba ikintu kizatuma isi yacu icikamo imigabane ibiri bamwe bazaba bari inyuma ya maraya abandi bazaba bari inyuma y'umugore muzima bamwe bazaba barumva inzira z'Imana n'amategeko yayo ari nacyo Satani yabangiye abandi bazaba barihimbaje bagendere mu nzira bishyiriyeho ubwazo ariko byose bizagira iherezo nta kitagira iherezo ibintu byose bizashyira bigire iherezo umuje w'Imana yaranditse ati mu gicuku hagati nibwo Imana izerekana imbaraga zayo zo kurokora ubwoko bwayo izuba rizarasa rimurikisha umucyo w'imbaraga zaryo ibimenyetso n'ibitangaza bizakomeza gusimburana vuba vuba inkozi z'ibibi nizibona bibaye zizarushaho gukuka imitima no gutangara nyamara intungane zo zizanezezwa n'ibyo bimenyetso byo gutabarwa kwabo ibyaremwe byose bizaba bikimeze nk'ibyahagaritse gahunda bisanganywe imigezi yatembaga izahagarara ibicu byarukokoma kandi bicuza umwijima bizanyuranamo hagati mu kirere cy'ijuru gicuza umwijima hazabone ku mwanya urabagirana ikuzo ritarondoreka ahazumvikana ijwi ry'Imana rimeze nk'iry'amazi menshi asuma rigira riti karabaye iryo jwi ritigisi ijuru n'isi habeho umutingito ukomeye kuva abantu baba ku isi ntigeze habaho umutingito w'isi ukaze nk'uwo nibyo somye mu Byahishuwe 13:17 Mareko ya 7 asuka urwabyarwe mu kirere ari nawe wa nyuma ijwi rirenga rivugira mu rusengero kuri ya ntebe riti birarangiye habaho imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba habaho n'igishyitsi cyinshi igishyitsi gikomeye ntikigeze kubaho uhere igihe abantu babereyeho mu isi wa mudugudu ukomeye ugabanywamo gatatu imidugudu yayo
imidugudu y'abanyamahanga iragwa. Babuloni ikomeye yibuka imbere y'Imana ngo ihabwe agacuma k'inzoga, ariyo nkazi y'umujinya w'Imana. Iryo jwi ritigisa ijuru n'isi. Habaho umutingito ukomeye kuva abantu baba ku isi, ntigeze kubaho umutingito w'isukaze nk'uwo. Ijuru rigaragara nk'iryikinga ryikingura, ikuzo rivuye ku ntebe y'Imana risa n'irishashagirana, kandi imisozi irahungabana nk'urubingo ruhushywe n'umuyaga, maze ibitare birameneka kandi imisozi irabungirana nk'urubingo ruhushywe n'umuyaga, maze ibitare biremereye kandi binini birameneka bikwira ahantu hose. Habaho gusuma nk'uguteguriza umuraba uteye ubwoba, inyanja zikukana umuraba ukaze, humvikana guhinda gukomeye kumeze nk'ijwi ry'abadayimoni bahawe inshingano yo kurimbura isi. Isi yose iradandabirana, yibira yiburuka nk'umuraba wo mu nyanja, ubutaka bwayo bwiyasa imitutu, imfatiro z'isi ziranyeganyega, impinga z'imisozi ziratigita, ibirwa bituwe n'abantu birizika, ibyambu byo mu nyanja byari byahindutse nka Sodomu kubera ubugome bimirwa n'amazi yivumba gatanyaga. Babuloni ikomeye yibuka imbere y'Imana kugira ngo yuhirwe inzoga ibirira mu gikombe, ariyo burakari bwayo bukaze, ngo abantu bazavuga bati nibyo Mana banywesheje abantu inzoga, nawe ubahaye inzoga. Nuko amahindu manini ava mu ijuru agwira abantu, isi irasenyuka, imidugudu ikomeye cyane n'ingoro z'abami, aho abakomeye bo mu isi barundanije ubutunzi bwabo kugira ngo bishyire hejuru, ibanza kurimbukira imbere y'amaso yabo babyirebera. Inkuta za gereza zirarindimuka, abantu b'Imana bari bafungiwemo kubera kwizera kwabo barasohoka, ibituro birakinguka, kandi benshi mu bapfuye bagahambwa bazuka, bamwe bazahabwa ubugingo buhoraho, abandi bazakorwa n'isoni bacirwe y'iteka burundu. Abapfuye bizera ubutumwa bwa Marayika wa gatatu bose bazasohoka mu bituro bafite ubwiza kugira ngo bumve isezerano ry'amahoro Imana yagiranye n'abakomeza amategeko yayo bose, ndetse n'abatoboye umubiri wa Yesu, babandi bakwenaga kandi bagashinyagurira Kristo asamba, ndetse n'abarwanije ukuri kwe bakarenganya ubwoko bwe bazazukira kumubonaje mu ikuzo rye, kandi banirebera uko abanambye kukuri kandi bakamwumvira bazahabwa icyubahiro. Ibicu biremereye bizaba bitwikiriye isanzure ry'ijuru, nyamara izuba rizabinyuramo rigaragare rimeze nk'ijisho rya Yehova rizanywe no guhora inzigo. Imirabyo ikaze iturutse mu ijuru itwikira isi ibirimi by'umuriro. Muri uko guhinda kw'inkuba guteye ubwoba humvikana amajwi adasanzwe kandi ateye ubwoba atangaza irimbuka ry'abanyabyaha. Abantu bose ntibabashije gusobanukirwa amagambo yavuzwe, ariko yumviswe n'abigisha b'ibinyoma bo mu buryo bwihariye. Abantu bigeze gusuzugura bibona kandi bakirata ubugome, bagira nabi abakomeza amategeko y'Imana, bazaba bumiwe bihebye kandi bahinda umushyitsi kubera ubwoba. Imiborogo yabo izumvikana cyane kurenza amajwi yo guhinda kw'inkuba. Abadayimoni bazemera ubumana bwa Kristo maze bahindira umushyitsi imbere y'ububasha bwe bukomeye. Mu gihe abantu banze ukuri bazaba basaba imbabazi bigaragura mu mukungugu bafite ubwoba. Abanzi ba Kristo, abahanuzi ba kera ubwo baboneraga umunsi w'umwami mu iyerekwa baravuze bati nimucure umuborogo kuko umunsi w'Uhoraho wegereje, uzaza umeze nka kirimbuzi uturutse kuri nyiringabo. Nimwinjire mu masenga mu bitare, nimwihishe mu myobo, nimuhunge mu mwijima. Ikigenga abantu bazajya mu nyanja ngo barebe yuko zabica, bazasanga inyamaswa ngo barebe ko zabarimbura, ariko abantu bose bazabahawe itegeko n'Imana ryo gutegereza ngo barebe Yesu, barebe abo basekaga kandi bareba iherezo ryabo. Iki gihe abahanuzi barakirebye bararwara. Imana izadushoboze kuzaba turi mu murongo w'umugeni, izaturinde kuzaba turi inyuma ya maraya, kuko hazaba hagiye kubaho ikintu kitigeze kubaho kuva isi yaremwa, kandi amaherezo y'umuntu wese azaba agezweho. Ibyo abantu bagiraga ngo ni imigani bizaba bigiye byasohora, abantu babyirebera n'amaso yayo. None rero mwene data,
muvandimwe mushiki wanje mu byesho 17 havuga iby'amara yukomeye mu byesho 12 hakavuga iby'umugore muzima mu byesho 18 hakavuga umuburi imana ivuga iti bwoko bwanje nimusokemo ariko mu byesho 19 havuga uburyo mwijuru bazishimira kurimbuka kwa Babuloni imana ntizigere yihanisha Babuloni kuko yayihaye igihe gihagije bagikoresha nabi ahubwo imana ikizakora izahamagarira abantu bari muri Babuloni kuyisokamo mbere yuko irimbuka nkuko yahamagariye abantu gusoka Sodomu ni Gomora mbere yuko irimbuka ariko abantu benshi cyane Loti ngo yagiye kubana be yashingiye ati nimuze rwose tugende ababwira uburyo ibintu bikomeye batari ku musaza ashobora kuba ataza hiterambere rigeze ajya kuba kwewe abashatswe n'abahungu bati rwose ko ibintu bikomeye mwaje batari ko se ibintu ahubwo bimeze neza ngo birakomeye ngo abantu benshi bazahabwa umuburo umeze nk'uwatanzwe Isodomu ni Gomora ngo ariko abantu benshi ni hahandi bazarimbukira Isodomu nk'uko abantu basekereye imiburo ya Loti harimo ababwira ko ibintu bidasanzwe bigiye kuza nibabyumve maze bakarinda barimbukira Isodomu niko abantu bazabwirwa yuko Babuloni igiye kurimbuka nibabyumve kugeza ubwo Babuloni izarimbuka umunsi wo kurimbuka nyirizina uzagera Imana idushoboze kandi dufashe kugira ngo duhagarare mu murongo mwiza inzira z'ikigendwa tutazaba kuri wa murongo uvuga ngo abantu baziruka bava ku nyanja imwe bajya ku yindi tutazaba kuri wa murongo uvuga ngo abantu bazazana amafaranga bayikoreye mu mufuka bazi ko bayatanga bikemerwa ngo ariko icyo gihe azaba ari makandagirirwa hasi yarangije agaciro mu gihe uyu munsi ibintu byose bigishoboka no guhindura icyerekezo bigishoboka Imana idushoboze guhindura icyerekezo cy'ubuzima bwacu kugira ngo tuzagira amaherezo meza mu bwami bw'Imana nibyo nasabira umuntu wese ni byo nanjye nakongera kwisabira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.